ikosa ryanjye, ikosa ryanjye, ikosa ryanjye. ubushize mu ikosa ryanjye twasize Chris ari ku gipangu ari kuganira na Jado. Mama Jessica barabajije ati ese ubundi ninde uri gukomanga? Mabuja ni umuntu wasabirizaga yagiye, namwirukanye yagiye. Ariko Jado ariko mana yanjye wabaye ute koko? Simbona kiri hano. Erega Mabuja ngomba kukurindira umutekano imbere inyuma. Ibisambu by'Ikigali rega ntabwo biba byoroshye namaze kubimenya. Ariko mana Jado nawe rwose umutekano se wawurinze. Ese uyu musore mana yanjye amakuru yawe bakwita nde? Twagufasha iki? Amakuru ni meza, nitwa Chris, mu rugo ni mu cyaro, nabasabaga akazi cyangwa se basi byibuza aho kurara iri joro gusa. Hakose Jado wimureba nabi, umva mufashe yinjire wimuheze hanze y'urugi dore buranije, mwinjize byibura tubwire n'icyo yakora ntawamenya. Mabuja uyu aje kuturira ibiryo, ngaho injira. Abantu bose Kigali bose bazaba basonza baze gushakira ibiryo kwa Mabuja, nuko Mabuja ari umwana mwiza. Ngiye mbonyise mwirukana aka kanya. Yewe uyu musore ntumwiteho, Jado nuko yabaye nuko tumutunze. None se harya wambwiye ngo witwa Chris? None se ubusemana yanjye ngo uvuye mu cyaro, ubuse washobora nk'iki ko kuri gusaba akazi bukoko wakora nk'iki? Nuko uri mumfashije akazi kose mwamba nagakora pe kose, yaba ari uguteka, ari ukoza ibyombo, ari ugukoropa, ari ugufura, byose nabikora pe, ariko nkakunda nkabaho. Yewe guteka se, yewe rero nta mukozi dukeneye. Cyakora ntago dufite umuntu ukora muri jaride hariya, indabyo zirakura bigasaba ko tujya kureba abantu. Yewe wabishobora se nko gukata indabyo byibura? Njyewe kireka atari akazi gusa, yego ntago ndabikoraho, ariko nabyiga nkabimenya pe. Yewe reka ntacyo, bawinjiye Jado kwereka ahantu urara naho ushyira icyo gikapu cyawe. Umukobwa wanjye mfite umukobwa, mfite abana babiri. Mfite umukobwa wanjye rwose azi ibintu bya jaride cyane, buriya nk'ejo yakwerekera uzagenda ubimenya, uziga gake gake. None se mu mayakazi? Humura rwose, hari ikibazo se? Nakoze mana we. Oya ntacyo wipfukama ntacyo. Oya nukuri Imana izabamira umugisha. Oya Chris, kandi rwose nukuri Imana we. Oya humura, nukuri murakoze pe. Oya nta kibazo, Jado kwereka aho urara, buri ejo mu gitondo tuzabyigaho neza. Naho ubwo rero Chris amaze kwinjira, Jado agiye kumwereka aho ashyira igikapu. Mama Jessica mu gihe yari ari hanze avugana na Jado na Chris bakiga kuri ibyo byose, Jimmy na Jessica bari mu nzu bari kureba mu idirishya biri kubera hanze. Uriya mutipe mamazanye se? Ngo uriya mutipe se? Jessica utambwira ko wari warangariye uriya mutipe. Jimmy nawe rwose ubwo uraje like okay ntabwo nyine Jimmy. It's okay. By the way, amakuru ya Frank numvise papa avuga ngo yarabatumye. Ubwo muri ako kanya bari muri ibyo, Jessica telefone ibirasonye. Ubise ninde kandi uyisompamagara? Koko Jimmy usko wagira ngo uraragura. Frank ayisampamagara. Allo Jessica, ça va? Amakuru? Frank ni meza, birantunguye ko umpamagaye. Nari nkukumbuye, erega nawe ntago duheruka kuvugana pe. None se nyine nuko utampamagaye, ariko none se numvishe ngo muzaza mu rugo, like ngo barabatumiye, none se kuko muzaza?
I'm so happy. Nzaza kandi rwose ndashaka ko tuzanaganira pe. muri ako kanya rero mama wa Jessica yahise amuhamagara mu gihe yari arimo akiganira na Frank. Frank, ndabona mama ari kumpamagara, reka mwitabe. Okay, bye, ijoro ryiza. Okay, good night, nawe ijoro ryiza. Karame mama, ese Jessica, mwabonye uriya muhungu waje hano mushyashya? Yaravuze ngo avuye mu cyaro, mbona nyine nta kundi nabonaga hewe byamuyobeye neza mpfa kumwakira. Ariko mama, usiko nawe neza umaze kwigira umuntu wakira abantu bose. Ariko nta kibazo. Noneho rero namubwiye ngo ajye kora muri jardin kuko nta wundi mukozi dukeneye, ariko yambwiye ko atarabimenya neza. Ubwo ejo uzagerageza umwereke, dore ni wowe uzi ibintu bya jardin hano. Okay mama, nta kibazo. Jessica, ko mbona ibi bintu byishimiye cyane. Usanzwe ugira ubunebwe bwo gufasha abantu, ariko ndabona ubyishimiye cyane. None se nimba ndamutse mufashije nyine si wowe ubivuze, hari ikibazo? Nta kibazo, ndaza kumufasha mama. Nawe rero ni naho dusoreje inkuru yacu. Chris abonye akazi. Ese aho Jimmy ibyo yavugaga ni ukuri? Jessica yari yarangariye Chris? Frank se uyu mubano ashaka urakunda? Naho mu nkuru yacu y'ubutaha. Iyi ni inkuru mwandikirwa na Ange Jamata TV ndetse na Obedi Bizimana, akaba ari natwe tuyibagezaho. Twibutsa ko niba iyi nkuru yagucitse unyarukira kuri YouTube channel yacu yitwa Abasirimu TV, ukore na subscribe urebe n'izindi zabanje ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tukugezaho umunsi ku wundi.